ku munsi w'irayidi umubyeyi yashatse kujya kubumba mu basilamu nuko adodesha ikanzu yera n'akagofero arangije arakugendera n'aho abandi bari bicaye nuko batangira kwimenyekanisha uwa mbere ati nitwa Aminsi ndati nitwa Muduni ndati nanjye nitwa Sani ndati nitwa Hamadi ndati nitwa Habibu nuko bageze kuri wa wundi w'umukirisitu waje kuvugana ati nanjye nitwa Haduye